Narumiwe, abakozi baragwira. Niko muko, igihe wabyukiye ni utu dusahane tungahe urimo koza? Ariko ubunebwe ufite urabukura he? Njyewe nta bunebwe ariko mfite. Ndakubwiza ukuri, ndaza kugusubiza iwanyu. Umutete ufite ahangaha, uririrwa urya, uranywa, urasura, ukanyara, ubundi ibindi ntacyo bitwaye. Erega umuntu aba Ndaza yatutse kugusubiza agakoropa. iwanyu, ndaza kugusubiza iwanyu cyangwa ubu kandi urajyayo nta n'iki tugira. Erega mu nzu nahakoze, aho akazi katagenda neza nzisubiraho. Ubwo uyu munsi nabigenze gutyo, umbwira iryo kosa, ejo mu gitondo ntabwo aricyo uzahasanga. Muko, nutaza kunkorera akazi neza, ndaza kukumerera nabi. Nawe ndagakora neza, erega niko kankuye mu cyaro Muko. kugira ngo n'amafaranga. Ibuno rimaze kuza, iminsi 2 umaze, ndabona umutete ukikurimo. Aha ni i Kigali, ugomba gukanguka, ugakanura, ukankora akazi kanjye neza uko nakakubwiye. Ibyo bintu ntabwo mbishaka. Nanjye mu Uzinduke, gitondo- ukore neza, ukore ibyo nakubwiye ku murongo neza. Wenda ari aho nabikora neza, ariko ngomba kwisubiraho pe, ko navuye i Kigali, navuye mu cyaro mvuga ati hanze nshake imibereho, ko ntabwo navuye iwacu nishimye pe. Niba ari aho mba nakubangamiye, umbabarire, kuko ugomba kunkosora kugira ngo nanjye ejo nziteze imbere. Icyo ntashaka ni akajagari kawe, winjagarara. Yego. Mbere nkubwire, mukobwa wanjye nkunda, icyo nkukeneyeho nta kindi. Waje muri rugo kubera akazi. Icyo dupfana ni akazi, nanjye nkagukorera ibyo ngomba, sibyo? Icyo nkeneye ni iki: nkorera ibyanjye neza, ubundi dukore iki duhuza. Bidashobotse ntabwo biza kuvamo, sibyo? Turangizanye, nkorera ibyanjye, nkuhe ibyo ugomba, nanjye ngo umpe ibyo ngomba. Ariko abantu barabivuze koko, kuri uriya muntu adashoboka nawe wenyine se ufite akazi muri Kigali. Ariko kuko ari we nje bwa mbere, kankore neza. Ariko se mana, ubu nzakora iki kugira ngo anyumve? Kuko ndakora ikintu akumva sinkoze, kandi mba nakoze navunitse. Se wowe, ubu koko nzagire nte koko? Ngewe ngusiga wicaye ahangaha, ngewe njye kwirwa mvunikana n'ibintu byose, nawe wicaye ahangaha nta n'ikintu cyo gukora wowe ufite. Mbese ushaka ngende kureba uriya mukozi yananiye? Uriya mukozi Nganyumvira, nzaniyemo iby'abakozi, nawe mwirwa mwicaranye ahangaha. Ubwo uri kunzanamo iby'abakozi, mwirwa Ndagira mwicaranye ngo ahangaha. N'abandi bantesheje umutwe ku ruganda, nataye umutwe, ngeze rero no mu rugo uri kunzanamo iby'abakozi. Uragira Ubu ngo wowe uzi iki? ngire ne chéri, byose ko ari wowe mbikorera? Aya. Mba ngira ngo bigende neza, ariko chéri, ibyo koko uba umbwira ni Ariko ibiki? bigende neza ibiki? Urumva Bagira ngo njyewe uraza nkwiteho. kunyitaho, njyewe ibintu Ugende byanjye wambaye bari guhomba agashati hariya gasa neza. wicaye aho ngaho. Uwo mukozi uri kuvuga se ntabwo yabikora? Kandi byamunaniye, aribyo ndiho ndakubwira. Oya, njyewe ibyo ngibyo uri mumbwira, njyewe ntabwo mba ndimo byumva. Ndakubwiza ukuri chéri, nyumva. Ugomba kunyumva, nanjye nkakumva, tukumvikana. Kumva. Sibyo? Ndakumva, ariko ibyanjye biri guhomba, sindakumva, ndakumva. Ndiho ndakwitaho, ndagira ngo ujye ku kazi usa neza, Uranyitaho, umeze ariko neza. abagore uko mwabaye, uranyitaho se, kunyitaho ibyanjye biri guhomba, ibyo bimaze iki? Basi icyo wifuza ni iki nkora? Gira umenye ubwenge nawe, uhaguruke ukore. Urumva abakozi bari hariya bari guhombya ibintu, nawe wicaye aha ngaha, ntabwo waza ngo ubakontorore. Nzakontorora ibintu byo muri ibi ngibi, urumva Icyo utagiye ushaka, urashaka njye mu kazi? Jye mu kazi ukore, ibyo kwiga wicaye aha ngaha Okay, reka mbasi nitegure ngende njye kureba uko bimeze. Kera vuba, mujye mumenya ubwenge, bana kwiga mwicaye hamwe. Ariko buri kuko umuntu azabagira gute koko? Eh? Umuntu arabyuka mu gitondo, umuseso wose, akajya mu kazi, abandi bagasigara ngo umukozi se aba yagutesheje umutwe gute kandi wamweretse ibyo akora? Hmm? Uraho mukuru? Uraho neza. Mbona se usa nk'ufite agahinda, bite byawe? Si ubuzima mbayemo. Mba nibaza icyatumye nza muri Kigali, ko ahantu naje nje gukora ntabwo bajya bamenya ibyo ngo njye ndateka, simenye ngo bigiye hehe. Ukicwa n'inzara. Yicwa n'inzara. Reka nkubwire, uzi ririya shyano ry'uriya mugore ngo nyokobusha yirirwa nsebya ngo ngira umwanda, mwirirwa nsebya ngo di ngo nambara ngo mugore utoga, ngo ndwaye imyate. Ubu ngira imwate mwana wa? Ntureba ubu se n'umukecuru usanitseho ikizungu ngo ngira umwanda. Njye nkora mu bintu by'amasuku. Niba nkora mu bintu by'amasuku, nkirwa mfata imyanda mu biturage, nakambara umwenda mwiza. Ngo nambaraga ikintu utageze ku birenge, imyenda yavuze kayima. Reka maze nkubwire, ihangane ugende gake, sibyo? Ubu ngubu simvuga ngo ndarya, ndateka akambwira ngo natetse bike, nkakoropa ngo sinakoropye, nkafurira umugabo n'abana be, nawe nkamufurira ngo nabipfubishe. None se mbona muhaha imiceri, mugahaha kawunga, mpagaze arayifunga? Yego ko. Arayifungirana. Ngo reba mu bana afite, urebe natwe irobo ry'umuceri riratumarira iki? Reka rero nkubwire rero, buriya rero ntabwo uri kutabizi uriya mugore. Umva, reka amaze ari njyewe namwemeza. Reka nkubwire, genda gake utuze, utwo ubonye urye. Uzi umugabo we, uzi shobuja, urabona ukuntu usa gutyo? Bye. Araheheta. Reka nkubwire, we ujye ukoresha uburyo umwubahe, uzi gutera ipasi ariko ubundi? Yego, gusa ukuntu nzi gutera ipasi se ahubwo? Shobuja umutera agapasi, umwogereza, umva, amasogisi, mbese ubishyire kuri gahunda. Naho uriya, umva, umwihorere, nzakora ko tuzabigenza. Reba umuntu ubwisafuriya ngo komba. Nzaguha umuti. Ubanze wisige. Numara kwisiga, uzawugabura shobuja mu cyayi, namara kunywa ahita kwiyumvamo. Namara kukwiyumvamo rero, nyokobuja azajya avuga mu cyayi ati: "Reka umwana akore, reka umwana akore." Ubwo namara kukwiyumvamo, akabona utabasha kurya, shobuja ajya gupangira akantu hakugiye ibiryo by'abana we na serera akaba Umva. Serera kumera. Nanjye Yarya we. ubwanjye arambwira ati ngo nimbagara nkamanza nkiraho nkanabibasiga, nkabwira ati ubwo yariye. Naguha amagi yo guha abana, banza urimire we. Narimira se nkabibafuse? Banza urimire. Nkabibasiga nkabika ko Umva, maze nabagaburira. nkubwire, nagera agasukari unywe ikirimo isukari. Isukari, abana Abana bakitaye ukibera aho ngaho. isukari. Usige kamabonesho. Barya baza bakigata no ku gikoni. Cyane. Noneho ubyibuhe, ubundi nkwereke tugakora twese umwegukane. Nanjye Ariko ibyo rero si nibyo gutyo nshaka. gusa. Urabona uko meze, uko nguze, ariko korera ngahe? Bampa 25, ariko nabwo 5 bizaba ibyanjye. Nzanabiguha, nzabiguha. 5 bizaba ibyanjye, ni ukuri uzabikore gutyo. Ugenda gutyo, umwihorera, tumwemeze we. Tumwereke ko tuzi icyo Ariko tuzi. ntuzajya ubona nje ahari, ujye ucira isiri. Nzajya ngucira Nzaza isiri. adahari. Nagenda umubwira we. Sawa, urakoze.